byinshi ntabwo Marishali uratagaza uwo munsi cyangwa se uwo mwanya hano iki kintu mu gihe abantu bahageze akomezanya no kuri Instagram aherutse gukora ku munsi weje avuga ko kazi iminsi tubona so ahangaha ndashaka kugira ngo rero niba abantu bahageze muze ngiye gutangira space ijana ryarenze reka nze ijana se turi abakobwa ngo zamaze kurenga ijana ndavuga inama z'umudugudu so ndashaka haba ababyeyi ntugira ahantu ujya turashaka kuvanaho amazi mwe kuko iyo bijemo kampani nk'izi ngizi kampani abanyarwanda bizera kampani abanyamahanga bayoboka hakaza ugasanga irondo ryivanze n'ibisambo twebwe nk'abavugizi ba rubanda cyangwa nk'akasa mutwe I have to show up nkaza nkavuga nti ntabwo bikwiye muri kirondo ryivangure n'ibisambo navuganye na yago yampaye view ye yago afite ukuntu yansobanuriye yewe cita mvuganye nawe aravuga ati rero ngo dufata kugira ngo byorohe ngika nguhereza ikiganiro maze gukorana n'uyu mugabo biraza kugufasha so ngiye kumva uyu mugabo uyu nguyu wambaye amashati afite kirimo imitwe ntukigendereho icyo kiganiro kirimo imitwe myinshi cyane arimo kuri manganya ariko ndashaka kugira ngo twumve uyu mugabo ikintu gitangaje cyanambabaje amagambo uyu mugabo avugiye kuri kamera yesterday uyu nguyu ni Kabila canga arimo no kwivuguruza ucyumvise neza ureka kwivuguruza ngiye kugikina uyu mugabo ngewe bitewe navuganye na yago ambwe ndaza kubaza yago nibikunda yago ndaza kumuhamagara ariko nawe nibidakunda yago ndagerageza kumushaka ariko yago yambwiye ko amaze kuvugana n'uyu mugabo akamusaba imbabazi akamubwira ko ntagiye kubishyira mu murongo ubwo turanasohoreza kuba diaspora haleluya tukiri aho ngaho uyu mugabo nyiri gutanga ikibanza akagihereza yago yakimuhaye ati aremera ko yatanze icyo kibanza numvise arimo muri iki kiganiro harimo n'agasuzuguro afata yago akamwita kenyege reka nze nsabe umukozi wo muri KTN aba yitegura let me give her a link umuntu wo muri KTN ndashaka kumuhereza link aze kujoininga space aba hari anytime ndi bumubwire ngo azamuke aze kuzamuka nawe ngira icyo mubaza bisaze ariko Sunday urazamura abantu wenda wowe uburenganzira bwo kuzamura abantu ngo umunyamategeko aze ntabwo urabizi ko space zanjye ntabwo zazi ntabwo hari igihe oya ntabwo avuga ni uko yambaye amakanzu umunyamategeko umanure cyangwa umanurane nawe twihuta mureke twumve uyu mugabo iyi nyiraba anganya akorera ba diaspora turaje reka tumwumve uru muri abantu batatu bari kuri flyer hari yago hari KTN hari n'uyunguyungo Marishali sinzi ngo niba ari Marishali niba ari Gatiki tugiye guhera kuri Marishali cita amubaza ibyatwize cyangwa iby'ikibanza yagombaga gutanga nituvayo turagaruka byose kuri kureba hanze uyu munsi kurajya hanze njye nayibajijwe kenshi uyu munsi y'abantu bari kwibaza kuri statement umuhanzi witwa yago pondat aherutse gukora ku munsi w'ejo avuga ko kampani ya Marshall Rio Estate yamwemereye impano y'ikibanza ariko ntiyayihabwa mu bintu we ubwe bigaragara ko ashobora kuba yarabyandikanye agahinda urubuga rwa X cyangwa Twitter akomezanya no kuri Instagram nka kampani mwabyakiriye gute ubutumwa bwa yago bwatumye abantu bibaza byinshi hari ibyo abantu bari kwibaza ese ubu yagoye ikibanza aracyagihawe bitewe na n'ibyo yatangaje cyangwa n'umujinya yagize abandi baravuga bateste ku kiyago atahawe ikibanza uwo munsi cyangwa se uwo mwanya nagira ngo iki kintu mugishyireho umuco mbere y'uko mukora uru rugendo ubundi muduciremo incamake byatangiye gute koko bimeze Marshall Rio Estate yateye inkunga igitaramo cya yago ku busabe bwe nk'umuhanzi ni nk'uko n'undi uwo ari we wese yasaba kampani iyo ari yo yose kumutera inkunga turabikora dutera inkunga mu buryo bw'amafaranga ariko muri iyo nkunga twateye abateguye igitaramo cye bakozemo amakosa menshi aho kuri terms and conditions zo gutera inkunga bitubahirijwe ariko byagera ku gikorwa cy'aho twamwemereye impano koko twagezeho mu mwanya tutanga impano ariko mbere y'uko bivayitinga kampani itangiye impano staff cyangwa se ababishinzwe baje kwisanga hahamagawe KTN kubera ko ari twe twari dufite briefing y'uko tugiye gufata ijambo twaragiye ariko
mu byukuri hahamagawe company yindi itandukanye no mu kujya gukosora bakoresha nanone indi terme idasobanura marshalio estate bakoresha ngo marshal estate n'amakosa menshi yabayemo so cyo rero twabasabye kuba twaganira tukabereka amakosa y'ibyabaye babikosore nayo gubwe turaganira tumubwira igihe duteganya kumumurikira ikibanza turamumenyesha ariko iyo statement ikomeje gutrendinga hirya hino yaradutunguye kudutungura rero akabaho kwibaza ngo ese icyo twatanze ni impano impano umuntu arategereza hagiye kinini mu byukuri cyari gishize ku buryo utegereje yarambirwa cyane cyo bitewe n'icyo ategereje ni kibanza kibanza ni ibintu biri very expensive so rero ibyo ni bimwe nanone nkuko navuze dufite inama n'abainvestors iyo tuvuze ikibanza mu mujyi wa Kigali ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye ibyo ni imyanzuro ifatwa na board ya company bakamenya ngo ese gikwiye n'iki bitewe n'ibyabaye ubundi umwanzuro ukaboneka izina rya company ntabwo ryasizwe icyasha nkurikije uko byagenze kuko company iri kuvugwa ariko iri kuvugwa nabi ntabwo iri kuvugwa mu buryo buri positive gusiga icyasha company nibaza ko ari ibintu bigoye umuntu wabikoze ntabwo ari ku rwego rwo gusiga icyasha company iragoma mugize kabwera nanabwira ko ababashije kubibona mu buryo butari bwiza basanzwe bazi serivisi dutanga zica mu mucyo bashishoza kandi akabaho no gukebura uwakoze ikosa ko twese turi abantu turakosa ariko nta gikuba cyacitse agikuba cyacitse kandi nawe ubwiwe nyiri kubivuga yagombye kurangwa n'indangagaciro za Kinyarwanda akagira umuco wo kwihangana no gushima kuko hari arekano nabonye kari trend ngo umuco wo gushima no kwihangana bikuranga bigomba kuranga umuntu kuko umuntu yahawe impano yagombye kurangwa n'uwo muco mbere na mbere yuko complaining ko ikibanza ataragihabwa yagombye kuba tweeting ashimira ko nibura yatewe inkunga mu buryo bw'amafaranga kandi nabo babizirikana ko iyo amafaranga ntekereza ko atishyuzwa ntabwo yishyuzwa ariko yagombye kuba bishima ko bo barayabonye iyo rero babonye uburyo bwo kunenga ibitagenze neza ariko ntibashime ibyagenze neza ku mikoranire yacu nabo ubona ko birimo ikibazo hari ibibazo byombi bibiri utacika ntakubajije uruhande rumwe bati dukurikije uko tubibona yago iki kibanza nta kigihawe abandi bati iyi kampani yasizwe icyasha ikwiye kwiyambaza inzego cyangwa amategeko kuko umuhanzi ni brand muhanzi ubwe ku giti cye ibyo yakuvugaho harabashobora kubifata nka joke arabonye ari ubuhango bw'ibigo niyo byari by'abatanga inka mu bukwe ikibanza ntabwo ari inka ntabwo ntabwo ariko wakora umuntu atanga itike y'indege mu bukwe nahumuriza abakunzi ba Yago umumuriza abakunzi ba Marshalio Estate bimwe mu binjyanye hariya guhura n'aba investors aho navuze mu nama tuzahuriramo muri Waterfront hariya Dubai ye umucyo uzaboneka n'ingaruka kuri icyo kibazo ko ntabwo nafata umwanzuro ngewe team nini tuzareba igikwiye abari cyo kijya mu bikorwa ikizere ubwo ni gike kuri bamwe nta kintu natangaza kakaye bavuga ko iriya myitwarire ishobora gutuma urebye no mu busanzwe mu muco nyarwanda iriya myitwarire ntabwo ari myiza so rero nanone turi ibishusho ya company n'icyo company yunguka n'ikihomba tukareba igikwiye ubwo rero hamwe n'abankuriye tuzabitekerezaho dufata umwanzuro niba muteganya kwiyambaza inzira z'amategeko kurengera brand yacu nibaza ko byari ngombwa ariko nta mwanya twabibonera brand yacu n'abanyarwanda barayizi n'iki bafasha kirazwi so ntabwo nibaza ko twabona umwanya wo kujya mu mitsi n'abantu badafite ibyo bahomba nibyo ngibyo yago ntabwo afite icyo ahomba yago ni ikihebe cyamake z'urugendo rwo mugiyemo ruzaba rugamije iki nuko niba mubyumvise neza ahangaha tuvuye kwa Yago reka nze nsabe umuntu wo muri KTN azamuke ifite if you are around here just come up request the mic muri kumani ataraza urumva amagambo umugabo ari kuvuga yerekeranye ubu se agiye kubaza aba investors ahaguruka kuri stage ngo bamufotore yemere ibibanza ufunge mic yawe abana guha ijambo thank you tasubizanye ukayigira akabari Yvette ndagusaba uzamuke umuntu muri reset umuvugizi wa reset I mean wa KTN please come over here
Hi. Can you please join my space? I'll send you the link. Yes, sir. Okay, join my space. Joining a space near Bukundir. Echo. Ukureshire zina? Mwiyani yuza ibete, no mjina hindi hondi kuhomu. Ok, ngoza mwaka, samaiki. Katukwatire umuntu tumaze kumva ibyo iriya company ntoya iriya company ikishakisha ikizamuka reka okay Munyaneza Yvette okay yego dukata nabwiye ko ntazigera na rimwe mvuga ngo bavuze ngo turi kumwe na Yvette how are you? I'm good, thank you. How are you? Do you hear me? Yes, I can. Going by the name of Akasa Mutwini, you were in Uchigani, you're in Shimekuana now. Murakuzi Chani, Nanjan Shimekuana now. Hallelujah. So, who we are talking to? Who is Munyaneza Yvette right now? Okay, Munyaneza Yvette, no Mokozi, Utu Communicating in Rwanda, Ohagarariye, Ichitwa Communication, Yoni Position, Pitamudicating in Rwanda. All right, so before we go on, can you introduce your KTN Rwanda? KTN Rwanda Niki? First of all, KTN Rwanda Nibande, Bakoriki, Hanyman Oneho, and the Giribazo Rivita Tokovas. Murakoze cyane, KTN Rwanda, Nichigo, Gicuruza, bijyanye n'ubutaka. Ni ikigo kimaze imyaka 12 ni ikigo kinini cyane gikorera mu Rwanda tukaba dufite office muri MIC flow yo hasi tangira yo cyinjira utubona office yacu ni ibyo ngibyo dukora mu Rwanda all right ndumva ari ikigo gifite ubukombe ikigo kimaze imyaka na yindi gikora wow bavango murashikamye murahamye so nyuma yaho niba ureba ntuza iraho hejuru flyer turi baza tuti ninde wigiza nkana hagati ya yago na Marshall Estate cyangwa ni KTN mwisanze muri isaga mute ni gute muri iki kibazo turashaka kujya mu tubwira uruhare rwanyu muri iki kibazo cyo gutanga ikibanza mwisanzemo mute mufite mu ruhe ruhare murakoze cyane nk'abantu bakurikiranye ibijyanye na social media natwe twisanzemo as KTN Rwanda natwe tubigiraho ikibazo twibaza kuntu twaje ko twebwe tujya muri concert ya Yago twagiye nka KTN cyangwa se nk'abantu basanzwe ariko nka kwa kundi ushobora kubona umuntu uzi ukahita ushobora gushaka kumusuhuza so nuko nguko abakozi bacu twagiyeyo na CEO twari turi kumwe twicara nk'abantu basanzwe baguze amatike ariko ntabwo twebwe twari twatenginze ngo kampani ze kugira ikindi kintu ikora muri concept ya Yago twari twatenginze bisanzwe nkurikije ibyo nakomeje mbona kuri social media naje kubona ntazi kampani yemeye ikibanza ariko mbona KTN ibijemo kandi KTN na ruhari yagize KTN nta ruhare yagize muri ibi byitanga by'urubanza mwigeze mwumva bahamagara iryo zina bahamagaye izina ryanyu muraryumva njya ntabyo twumvise KTN naje kwisanga muri isaga gute mwabyumvise kuri social media ariko hari mu gutanga icyo kibanza ntabwo mwize mwumva izina ryanyu reka pe ntabyo ibi bintu byo kuzana izina rya KTN muri isaga cyangwa muri izi drama ariko nzite drama zo guha umuhanzi ibibanza ntibitangwe hari ikintu bishobora kwafetinga ku izina rya cyangwa ku ishusho ya KTN yego bya twafetinga cyane mu ruhande rwo gukuntu kampani yacu imaze imyaka myinshi hakaba hari kampani ishobora gushaka kuzamukira ku izina ryacu yiyemeza ibyo itabasha gukora niba koko KTN iyo myaka yose imaze yaramenyekanye kandi hari abanyarwanda ifasha yaba ari mu Rwanda ndetse no hanze mu bijyanye n'ikibanza ndetse mu bijyanye na mituweli ndetse n'ubundi bushobozi itanga ariko kampani ije vuba zigashaka kuzamukiraho kugira ngo ahari ryubake izina ariko icyo kintu kiratuwafekitinga cyane kuko
bituma hari yindi sura abatona mabakiya bacu. Niba mbyumvise neza ntabwo ikibazo ari yago, ikibazo ni kampani nshyashya zishaka kuzamukira kuri KTN Rwanda. Yes sir, ni uko ngo ikibazo kimeze, nta bandi bashaka kutuzamukira, ikibazo twebwe ntabwo ari yago pe. Ntabwo ikibazo ari yago. Eh. Ah, bitangiye gufata umurongo. Ifite turagushimishije ku bantu bashaka kubagana cyangwa ku bantu bashaka kugana KTN, muboneka he mufite website abantu babashaka aho bakabasura bigenda gute abantu babakeneye? Thank you so much, sir. So, nuko nabivuze dukorera mu mujyi wa Kigali muri Mike. Iyo ukinjira uhita ureba ibumoso bwawe neza KTN Rwanda byanditseho, and this one is one not here in Rwanda, and we are very humbled to kubabwira ahantu mushobora kudusanga nko ku rubuga mwadusangaho ari www.ktnrwanda.com. ndagushimiye cyane Yvette, ubwo ngubwo turongera ndatekereza ko niba hari umuntu ufite ikibazo araza kukibaza, ariko nashatse kugira ngo hano tuze gushyiraho umucyo, ntihagire abantu bafata umuhanzi wacu ngo bamurunde hitaka, kandi ntihagire kampani ikora neza itaragenda ikibazo n'abantu. Nafashe umwanya wo gucukumbura bino bintu, mfata umwanya wo kubashaka, nagira ngo ibintu bishyire iruhande, iyaba na yago ntibamutera amabuye. Yewe n'uwo nguwo marishari, niba ari marishari duze kumenya ni gatiki kubera iki yashatse kugira ngo iki kibazo agenda gicanire nka buji yake ayipfundi ku muntu ukomeze kwaka. Ariko aya masaha ntabwo numva iki ntabwo ari ikibanza gusa, naje gusanga atari ikibanza uyu musore ashaka gutanga, ahubwo ashaka gukora marketing. Ibi bintu abikoze by purpose byo gukrea iyi drama kugira ngo abashe kubustinga cyangwa kwamamaza kampani ye, ariyo mpamvu ntekereza yakoze ibi bintu muri ubu buryo. Ariko wihangane hano dore kuko barabuze kukubaza ikibazo, ariko turavangaha dukrearinze izina rya kampani zimwe, turavangaha tugize byinshi dushyira ku murongo. I'm very, very excited and waiting for those questions because jala ingongo nyine ko tumenyekana mu bundi buryo kubwizo company, like but we are ready for that. All right. Yes, sir. Hoot. Oswa Kim, my brother. Yes, brother. What's up, Nabusuji? Ndakwikirije, everything is okay. Nowadays, I recommend it fresh. Ndakomeye. Ndashaka kubaza Yvette ukuntu KTN yinjiyemo, ninde wayinjijemo, ryari, gute, kubera iki? Thank you so much. Kuyinjiza muri ibi bikubona no bya social media? Ego. Okay. Ukuntu byaje ntatwe ntabwo tubizi. To those ones who follow social media so much and they know how things they be gone, kugira ngo abantu bazamukire ku bandi, kugeza ubwo umuntu ashobora kwiyemeza ikintu, ariko aho kugira ngo gisohoze ugatunga undi muntu urutoki. Ariko twebwe ntabwo tubizi, ntituzi ukuntu byagenze, natwe twisanze gutyo. Reka ngufashe ntabwo ndi buze kurya imboga, Oswa Kim. Yego. Ni ukuvuga ngo uko nabibonye, muze kumbabarira, uko nabibonye n'amakuru nakuruye, umuntu wakuruye KTN akayizana muri iyi saga ni umuntu bita Chita. Niwe twabonye akurura KTN ayizana muri conversation y'ibi bintu asubiza yago. Ugerageze kunyumva Chita, ibigaragara afitanye imikoranire ya hafi n'umuntu bita Marishari cyangwa company real estate ya Marishari, ari we twabonye wamukoresheje ikiganiro ku kibuga cy'indege. Nakurikiye ibikorwa nsanga n'amwamamariza. Ko ariko barakorana birazwi, aranabivuga hanze. Tugende gake. Ambassador. So ni ukuvuga ngo ntabwo simbizi ibyo ngibi gusa, ndavuga investigation nakoze. Ni ukuvuga ngo yago akimara gukompreninga, abandi babibonyemo opportunite yo gupromoting ibikorwa byabo, ariko baterura company ya KTN bayizana muri zisaga. Bigaragara ko aba bantu ntabwo bafite gahunda namba yo guhereza yago ikibanza, babikoze mu rwa promotion. Kuko mwumva ikiganiro yakoze kuri ku kibuga cy'indege, Chita yamubazaga ngo ese hari amahirwe ko iki kibanza kizatangwa. Mwiyumva ikiganiro na mukanya. So mu yandi magambo,
mbabwira ukuntu ibi bintu ari ugupreyinga ibi bintu ari bashatse kubikora mu rwego rwo gupreyinga cyangwa mu rwego rwo gukorera rwo gukinisha yago ejo amara gukora kino kiganiro umaze kumva uyu munsi yahamagaye yago ahamagara yago yamushimye munsi y'ikirenge aramubwira nti usijyari ibintu ndi hafi kubitunganya ikintu n'abantu barimo bari muri promotion ariko bakazanamo KTN Rwanda yazanywe na Chita KTN Rwanda muri Instagram twabonye muri Twitter Chita yakoze asubiza yako wabyumvishe Osokima ariko ndaje mpamagara yago none okay. Amukanye tubwire uko yajemo umva Godfather ndabyumvise ariko sinsobanukiwe ese yayizanyemo avuga ko KTN yijeje yago ikibanza ntiyakimuha yayizanyemo uburyo buri negative gute kuko niba yarayizanyemo uburyo buri positive ndumva nta kibazo gihari nta buryo buri positive burimo Ivete mwaje mu gutya mu buhe buryo impamvu ni kuki muvuga ko muri buryo buri negative muri iki kibazo murakoze cyane impamvu tubibona ko ari uburyo bwaba buri negative ni uburyo umuntu ashobora guhunga responsibilities umuntu yiyemeje ikintu azanyemo indi company that's in terms of negativity because iyo tuza kucyemera twari kugitanga ariko mu gihe tutakivuze tutanakemeye why are we coming in those situations and we're finding ourselves mu bintu tutazi niyo mpamvu dutekereza ko ari negative ubwacu twatendinze bisanzwe nk'abantu basanzwe ntabwo nta n'ikibanza twanatanze nta n'icyo twanaguze so that's why we are thinking like it's a negative way onva Yvette yes sir publicite niyo yaba iri negative n'ubundi hora ari publicite kuva KTN atariyo yago yishyuza ndumva nta kibazo mukaye kugira kibaza why izo society ntoya zikomeza zituzamukiraho zivuga ko natwe turi muri abo bene ikibanza none se Yvette amakuru avuga ko bibeshye bagahamagara KTN aho guhamagara Marshall warayumvise ko wari uri mu gitaramo ayo makuru rero uko yaje ntibyakuye yuko abo ngabo biyemeje gutanga ibintu by'ibibanza ndashaka osokimo reka ntunganire uyu mukobwa uyu muvugizi wa uyu muntu ushinzwe communication umva ukuntu ushinzwe itumanaho ni ukuvuga ngo aba bantu bacuruza serivisi ugerageze kubyumva aba bantu bacuruza serivisi bacuruza icyizere baraganwa kuza umuntu agafata izina rya kampani imaze imyaka cumi na ikora unari bwo ari kuza akaza agashyira imbere akayishyira muri saga nta muntu uzongera kugirira icyizere KTN cyo kongera kuyigana ngo babahe serivisi kandi yumvikanye mu bwambuzi bw'ibibanza sinzi uko byumva abangaba bari kuzamuka nonaha baraza kumenyekana of course bo bafite inyungu z'uko uko bavugwa kose iriya ntoza waruvuze uburyo bari mvugwemo bwose azironga bari buze kumenyekana kuko ntibazwi so ariko gufata kiriya kintu abakiriya bari basanzwe bazi iyi kampani bayifiteho referense nzima iraza kugaragara nabi reka twumve sinzi ugerageze kubyumva ni kampani niba ufite umwanya yego umwanya urahari cyane umuntu atumwe n'igice nanjye ngira icyo mvuga take your time yego natekereza ko ari ejo niba atari uyu munsi ariko banza ari ejo nari ndimo kujya ku kazi nshyira kuri radiyo rwanda numva Anita Pendo somye inkuru y'uko ngo yago arimo kuvuga ko masho niba ari masho Marshall ni ikintu cy'icyaduka ndi kucyumva vuba ahangaha byamwemereye ikibanza mu gitaramo nuko ntibakimuha muri iyo nkuru Anita Pendo yavuze sinigeze numvamo KTN ubwo biri ku mbuga nkoranyambaga byanze bikunze niba yago ubwe wemerewe ikintu mubo yishyuza atarimo KTN ibyo ku mbuga nkoranyambaga nta impact nini byagira ntabwo byakwica izina rya KTN kereka yago ubwe
ari uri kuvuga ko mu bamwambuye harimo KTN naho nta muntu ushobora kwangwa kwanga kuvugwa kandi hari ibyo akora KTN mwijya muri intambara yo kwisobanura nta cyasha mufite niba wewe musi ari beshi mu guhamagara abaterankunga akabavuga nuko muri izina rikomeye ahubwo yago kuki atari yabegereye ngo abasabe mu baterankunga ahubwo akajya kwegera abadafite izina bashobora no kumwambura reka mbagarukiye agatrakoza tuganire urakoze cyane mfite icyo kubaza Oswakim aba bantu bafite uburenganzira bafite n'impamvu yo gukiringa izina ryabo kuko ntabwo wakubaka izina imyaka cumi na utanga se vise nzima ngo haze simple individu from nowhere aze gufata izina ryawe ngo arikenereho ntabwo bikunda ntabwo bikunda niyo mpamvu turi ahangaha murabizi ko twanga akarengane haba ababyeyi nk'umunyamategeko ukaba usesengura ijambo ni ryawe wiriwe mwiriwe neza gutfada n'abandi ndabashuhuje usuhaga salama njye ndashaka kubaza Yvette ikibazo kimwe mbere y'uko ngira intervention nkora bagiye mu gitaramo cya yago ari timu nini ya KTN ubona CEO wabo arishuwa ko nta kiganiro sofa kigeze kiba hagati y'umuntu wari wese muri iyi kampani na yago niba yabirahirira icyo ngi inyuma yaho ndabaza ikibazo ndakomeza na intervention nashaka kubaza murakoze cyane ibyo nta byabaye okay impamvu mbivuze ni iyi ngiyi nuza communication igenda ibintu bishobora kugenda mu buryo bubiri umuntu ubireba ashobora kugira ngo KTN yatinye Masho Estate kuyuko bari bubatwara abakiriya bari buhanganire ku isoko bakoresha yago kugira ngo abasebye icyo ni kimwe in that case KTN mwaba mufite ikibazo internally cy'ubwoba bwa competition ariko noneho as KTN nanone you have no right yo minimiza kunoza izindi kampani uvuga ngo ni ntoya cyangwa ni nini cyangwa ni nshyashya business is a business umuntu wese yachivinga goals iteki ubonye mu competitor akamenya izina ryawe yuko ubaho icyo gihe ubutangiye kugera muri league wifuza kugeraho iyo ubonye mu competitor munini ugeze no vuga ngo rero kuva mwamenye izina Masho Estate deje ubwo campaign yabo yakunze ikindi navuga ni kimwe Masho Estate ibyunuza uburyo bihagaze kugeza uyu munsi ntago ntekereza yuko mu byukuri birimo kujwa muri favor zabo aka kanya kereka niba yago yiyemeje kuzatsindwa urubanza muri yedero ndabivuga mu kuri iyi mpamvu bimaze kuba inshuro nyinshi cyane kuri izi social media tubona every time yago afite ikintu arimo kugira a create drama every time ageze abanza aga create drama niba ari kimwe muri izo drama afite gahunda yo gukrea ubwo izina ryanyu riri clean ahubwo mwagombye kuzasubira inyuma mukabaza mukareba exactoma amasezerano ari hagati ya Chita kuko Masho Estate yakoze move nziza cyane ntago Masho Estate y'ubwayo yigeze imentioning izina rya KTN muri iyi drama imukuza n'undi muntu wo hanze maybe tutazi icyapfana cyangwa se n'ibindi biganiro biba hagati ye na KTN ariko wa mentioning ze KTN tutazi ibyapfana na Masho Estate ariko bafitanye imikoranire ni bari Chita wa mentioning izina KTN ibyo bapfana urabyivugiye ibyo bapfana urabyivugiye ko bakorana barakorana ariko ntago tuzi the exact terms za contract zabo ntago tuzi niba ari umwe mu bakorera Masho Estate cyangwa ari as an employee cyangwa niba ari afite amasezerano uko bakorana kose arimo kubakorera biragaragara ni brand ambassador
niwe wazanye KTN muri iyi drama itagombaga kuba irimo, kuko so far ntago ahantu henshi nagiye numva ama audio ba playing byavubereye mu gitaramo cya Yago, nta hantu nigeze numva bazana mention MC yakoze avuga KTN kugeza ubu ngubu ntayo. Hanyuma rero niba babikoze gutyo, biragoye yuko avuga ko Masho East, nubwo umwe mu bantu bari ku ruhande rwa Masho East ari we wayizanye, kuko wabonye mu gisubizo cya Masho East kuri account zayo za social media, bo birinze ku pointinga ibyabaye, bavuga ngo hari ibitaragenze neza. Rero kimwe muri ibyo ngibyo, niba hari ikintu gishobora guhaminganuza brand ya KTN, ubwo bazakibaza Chita, niwe wazanye KTN muri drum. Niba rero nta nacyo mudashaka kubikurikirana, that's fine, ariko by extension mwakurikirana Chita by extension bikagera kuri Masho East. Kimwe nuko yagowe ashobora gusanga nyine ni kwa kundi dushobora kuba tumumenyereye, ubwo tuzamenya finali nyuma y'icyo yari agamije. Bimaze kuba byinshi muri ino myaka, by the way. Ababye ntabwo uyu munsi ntabwo ndi bwemeranye nawe, kandi niko bigomba kugenda. Ahangaha ni agree to disagree. Iyo turi mu biganiro nk'ibi ngibi birimo kungana ibitekerezo cyangwa kwangana bitagenda. Usoki kame reka mfate undi munota umwe. Pascal arakoze, kandi iyo abantu badahuje buriya mu biganiro nivuga ikiganiro kiryoha. Arakoze cyane kuba Ngizimana nsanze tutarimo guhuza. Ibi bintu nimuzabisesengura neza muzasanga Masho, simbizi niba ari Real Estate, niba ari Masho Estate, I don't know. Ana mbuga ndabona logo yayo, ndi kubyumva gutyo gusa. Ishobora gukorana na Yago kugira ngo bareme iyi saga igatangira nk'aho ari ibintu biri kwica izina rya Masho Estate, ariko bigamije gutuma imenyekana, kuko ishobora kuba iri muri campaign y'igifute kugira ngo imenyekane. Ariko abantu bayo ba communication strategist bayo baba barimo kubyica cyane, ntiramenyekana ngo ishinge imizi nk'uko KTN imaze imyaka 12, noneho igahita ishaka kumenyekanira kuko ba yarambuye umuntu icyo yamwemereye. Yabitangiye nabi cyane, yaba itangiye nabi. Ntabwo uko abahanzi barema ikintu gituma bagiye gusohora indirimbo bakiyaturiraho ibintu bibi, ariko kampani yabikora, uwaba yabagiriye inama yabashutse. Naho njyewe uko ndi kubibona nuko biri kuvugwa, nuko biri gushushanywa kugeza ubu, KTN nta kibazo ifite, ntabwo izina ryayo ryahungabana mu gihe Yago ubwe atari kuyivuga nk'iyamwambuye. Ibyavugwa ku ruhande ni byandi bisanzwe, ni bya bindi Godfather yigeze kuvugwa nabi, ni kwa kunda abantu bo kuri social media bazwi bajya bavugwa nabi. Senderi Eric Senderi nuvuga ati mu kibuga bataka ufite umupira. KTN rwose uyu mukobwa yivugira hano, nimushyire nimutuze mukomeze mwikorera akazi. Kizaba ikibazo igihe Oscar Kim muzamukatira ikibanza agasanga metero mwavuganye sizo mwakase. Kizaba ikibazo igihe mwangurishije ikibanza cy'undi muntu, naho ibingibi rwose biriya you are safe, mwakomeza mwikorera akazi kabisa. Naho kuvuga ngo abato bari gushaka kubakiraho izina, ibyo si ikibazo. Amapera iyo turi abana turayahanura tukayarya, ntibibuze igiti gukomeza kuzamuka. Iyo ufite icyo utanga, iyo ufite abantu aho bashobora kuririra, bafite ishami bashobora kunaganaho, ibyo si ikibazo, ntubabuza. Kandi mudakoze cyane still uwo yazabacaho, mwirangazwa n'ibingibi, ahubwo mukomeze munoze serivisi, namwe mugaragaza ibyo muri gukora. Naho ubundi rwose ibi ni affaire toto. Murakoze cyane. Ndaje ngo rukeho hababye, reka twumve ko host, hanyuma tugure cyo kwa hababye gato. Urakoze ko hababye yahita asubiza, nashaka kumubaza akabazo. Abantu bazi Marshall Oswaki ntabwo yizi yenda, ariko njye nagize amahirwe yo kuyumva igihe kirekire. Ntabwo itandukanye na Chita yahereye kera yivugira,
tuzi ko ageze no kuri kuba brand ambassador ntabwo nigeze numva impamvu haba ababyeyi ari kuvuga ngo icyo cita yavuze kandi bizwi yaba ku nuko we afite na televiziyo ye nk'umunyamakuru ashaka inkuru ariko birazwi ko cita ari brand ambassador wa Marshall. Navugaga ngo niko nashaka kwenda utwumvishe ukuntu uri kuvuga ko ikintu cita yavuze uri kuvuga ngo keretse cyavuzwe na Marshall. Noneho uranavuga ngo ikampani ntoya nta kibazo ntabwo umuntu yakomye kwisuzugura ariko kandi kampani nini ntabwo ifite uburenganzira bwo gukorera marketing intoya. Nibaza kampani ntoya yuririye kunini aho harimo ikibazo noneho ukanatubwira nk'umuntu ubizi ahantu uri gutandukanyiriza cita na Marshall. Bakoze ababyeyi arakoze sande najya umbwire nuvuga ngo mu bijyanye no gukurikirana kampani cyangwa se n'ibigo by'ubucuruzi ntago umusubcontractor ikosa yakoze ushobora kuriryoza umukontractor mukuru bishatse kuvuga ngo iki icyo cita yavuga akoresheje nuza imbuga nkoranyambaga ze nka cita cyangwa se azikoreza nka cita magic ariyo company ifite isanzwe isatanya amasezerano n'ikindi kigo uretse aramutse abikoze abyerura ko ari mu izina ry'iyo kampani bishatse kuvuga uyu munsi nshobora kuba ndi donc dufate cita nk'umukonsulta wa Marshall mu bya promotion na branding na promotion donc icyo gihe ntago ushobora kubireba n'amaso ukabona hari icyo bihatse kuko bya byose mu bantu bose bakora imbuga nkoranyambaga kubera icyo ari cita wasubije bwa mbere icyo ni ikintu ushobora gukeka nyine nk'umuntu ukavuga ati uburenganzira cyangwa impano yo gukeka nayikoresha muri aka kanya nkavuga ngo aba bantu bafitanye isiri ushobora kubyuka ukavuga tuke mu bantu bose bakoresha imbuga nkoranyambaga ni cita wavuze bwa mbere avuga nk'ufite amakuru y'indani y'ibyaturutse muri Marshall Estate ariko nta na rimwe ushobora kubyerekana uretse uramutse ubonye correspondance igaragaza yuko Marshall Estate ariyo yatumye cita kuvuga biriya bintu ubwo wabikurikirana donc uko involvingamo izina rya KTN ubwo wabikurikirana na KTN byamusaba yuko agira andi makuru y'indani agaragaza ibimenyetso sino ntago byo ntago wapfa kubihuza igana kwijana nuza biramutse bigiye kure mu manza ariko ikintu kiri ki Oswald yavuze tunemeranyeho cyane ahubwo kinagaragara mu bimenyetso cyatangiye kwigaragaza mu bimenyetso okay birashoboka ko nuza marketing nuza ukoresheje crisis bibaho ariko bisaba ubuhanga mu kuyipima kugira ngo ubashe kugenzura aho iyo crisis iri bugarukire nibyo iri busenye ubashe kugira aho ubigarurira ariko kuvugana na CEO cyangwa na boss wa company yinjiye muri reputational crisis akaba yuriye indege agiye avuga ngo murakurikirana mu rwego rw'amategeko ndakumva ngo twagakwiye kukurikirana ariko turabona nta mpamvu ngo ntago wagira donc babandonye urubanza hakiri kare kandi still ijambo ryavuzwe ntago twigeze ntawigeze arivuguruza ry'uko Jocide Zorereka Nkoting yagukorera ko nyirubwite ntago yigeze ashaka guharanira kubisiba we unyago we wavuze ngo nibakomeze batuburira ba diaspora kubera iki Masho aka kanya adafite ubushake ikibazo cya mbere wakibaza nuko kubera iki Masho ubwo muri aka kanya adafite ubushake bwo kujya kuvuguruza ibyavuzwe na yago ko batuburira ba diaspora kuko one ni umuntu bakoranye icyo ni kimwe kuko bushatse kuvuga ko niba baraganira bakageza ku gihe bapanga gukora konseri akamuha amafaranga yo gukora konseri ni umuntu bavuganye
basanzwe bagirana imikoranire watanze statement. Your statement ntabwo yakugombye gufatwa nk'iyoroheje kuri Masho. Ndemerewe na Oswaldo yuko ntabwo ari big deal kuri nuza kuri KTN really. Kereka nihagira umuntu ukomeza kumenshoninga KTN muri iyi deal uwo arabashaka ka munani, ariko uwabanza gukurikiranwa wa mbere aba ari Cita kuko zanye intumwa. Ababyi hari ikintu mudari kubona muri no kwirengagiza ku ruhande rwa KTN. Urimo kunyumva? Izina ryayo ryaje rigaruka nk'abantu bemeye cyangwa bambuye Yago ikibanza, ntabwo izina riri kuzamo neza. Ariko Godfather mu bantu Yago avuga ko KTN itarimo kandi ko ari ufite ikibazo, urumva? Of course ntabwo twareka kuganira niba hari barimo kugenda bacomekamo KTN, ariko nyiri ubwite nyirizina Yago nta kibazo afitanye na KTN, ntabwo ayishyuza, nta nubwo ayivuga ko yigeze umwemerera ikintu runaka. Sorry Gato, sorry to interrupt. Sorry, nari nagize ikibazo, nari ngeze kwa muganga ko nari mfite umurwayi. So gusa icyo nagira ngo nsezere mbabwiye, KTN Rwanda tumenyera abantu batwitirira mu bikorwa bimwe cyangwa ibindi, gusa nta kibazo twebwe dufite, turakomeje gutanga serivisi nziza nk'ibisanzwe. Umugoroba mwiza. Mbere y'uko ugenda Yvette, ni ubuhe butumwa wahereza aba bantu bakomeje gusombera ku izina rya KTN? Urakoze cyane. Icyo n'ikintu wasaba abanyamakuru bakomeje kurizana muri isaga? Ego, murakoze cyane. Ikintu nabasaba cyane cyane, mutwihanganire, amakampani akomeje gukora ibindi bintu kitwa KTN. Mutwihanganire, twe KTN dukunda abakiriya bacu, dutanga serivisi nziza, kandi ikiruta mukomeze mutugane muri benshi. Turacyari ba bandi muri Unique niho mwadusanga. Icyo ni cyo nicyo nababwira, ubundi twese dutere imbere. Murakoze. Kuba ari mu mujyi wa Kigali, mbere y'uko ugenda mu mujyi wa Kigali babasange hehe physically, hanyuma kuri platform babashakiraho ku bantu batazi KTN ni hehe? Mbere ko ngusezera. Murakoze cyane. Hanyuma aho mwadusanga ni kuri Unique, neza ku muryango wa Unique ukinjira kuri checking uhita ureba ibumoso bwawe hari KTN Rwanda. Aho ngaho niho udusanga, niho ofisi yacu iri kandi ihoraho. Hanyuma kuri platform nadusangaho ni www.ktnrwanda.com. Hanyuma telefone mwadusangaho ni 0783 314 14. Mu Cyongereza 0783 300 14 14. It is even on WhatsApp. Any service turayibahereza uko mubyifuza. Ego, ndagushimiye Yvette, wakoze cyane kandi thank you so much kuba witabiriye ubutumire bwanjye, ukaza kugira icyo clearinga kuri kampani ya KTN yakomeje gushyirwa mu majwi n'izi kampani zindi. Yewe n'ikibazo cyayo, ndagushimiye. Thank you Chusa, have a good evening. Bye. Aha. Reka mbabwire ikintu kimwe mwabantu mwe, soki tugiye kurebera hamwe ntitugisha ukuri, uvuga ngo ibi bintu tugiye gukurikira yaba Yago kwisanga muri isaga ntuzabivuze neza none aha mukanya ababyeyi. Icyo dushaka ntabwo bikwiye ko kampani imaze imyaka 10 ikora ifite umurongo ikoreramo kuyizana mu bwambuzi. Of course KTN nubwo muri kuvuga ngo niceceke ibirebe aya masaha kubona umuntu ashobora gufata izina Oswakimu tuzi rimaze kumera nk'amasarabwayi yo ku Nyundo, kumva umuntu ashobora kurizana n'akarishyana mu kabari ko kwa Mutwe ako yambaye icupa rya mitsingi, ibyo bintu biteye isoni. No, of course Oswakimu arahaguruka cyangwa abakunzi ba Oswakimu baravuga ati no, ntabwo bikwiye, ntabwo bikunda. Sometimes kubaka izina ntabwo ari imikino. Kubona KTN aya masaha, of course KTN ni uburenganzira bwayo kubakana ni trust yayo mu bantu cyangwa bagakomeza no gusigasira imikorere yabo myiza. So kuyibona ishobora kwisanga mu kavuyo nka kariya, rero
kandi umuntu uri kubikora bakabikora ni gute yaje musa n'uburenganzira bwa bavuye amangi niko byumva ko bashobora kwamagana iki kintu izi company nto ariko tugiye kuvanga mukanya numvishe sande asobanukiwe neza cyane aba bantu bitwa marishari aba bantu mwashatse kumenyekana muri cyo turamenyekanisha kuko turamenyekanisha kuma bimukorera ba diaspora ibingi turabivuga turabivi muzi ntabwo ibingi biraza kuzura kabuze yago yarabyanditse yago aravuga ati mwabantu umwe nimwe muzanye ibi bintu mutima rakumpa ikibazo nashatse kumenya abantu bampaye ikibanza mbavi muzi menya bari ama bimukorera ba diaspora tugiye kuyavi muzi sande numvishe ibintu bya diaspora bize katwumve aba babyeyi hanyuma no tugaruke tureba ubundi aba bantu ni gati ki ko numvise diaspora yameze amahembe fata ijambo bwana aba babyeyi Godfather ya ubwire kera ubuvuzi butaratera imbere uyu munsi ngira ngo nta ba magendo kibona mu Rwanda impamvu nta ba magendo kibona nuko ubuvuzi busigaye buri accessible ku bantu bose n'ibiciro biri affordable kera nuza turabizi kera ubuvuzi bwarahendaga bityo umuntu akaba yagenda watoraguye urushinge munsi y'ibitaro akashyiramo amazi akaza gutera umuntu so se normal yuko n'undi muntu wabashaka kurira ku izina rya company nini ariko adafite ibisabwa ashobora gukreya scandal nk'iyi ibyo birashoboka ahubwo ikintu nge navuga ni kimwe uyu munsi bitangaho umugabo hakirikare haramuka iriya company itajyanye yago mu rukiko turamenya ko SWAT ibyo bavuze ari byo cyangwa ari siri bari barimo nkuko basanzwe batugenza muri ibyo ngibyo nabwo duhite dushidikanya kuri nuza kuri credibility yabo kuko iyo umuntu afite reputation arayirwanira icyo ni kimwe kandi kigomba kubaho nuza muri mu bijyanye na marketing iyo umuntu afite reputation arayirwanira niba ntuza niba Yvette aje mu hano kwa kugira ngo adefa ya KTN ariko ntago bivuze kuba wagerageje kuvugana nabo muri Masho Estate ntibakusubize bagaprefera kubinyuza muri channel zabo ni byiza bibaho kubera yuko kwinjira muri deba udashobora gukontrola ubizi neza ikibyihisha inyuma bishobora kukugora donc bafite impamvu zo gukwepa ariko muri aka kanya nibatajya mu rukiko ngo tumenye hagati yabo na yago ninde uvugisha ukuri kuko ntabwo ari ikibazo cy'impano y'ikibanza ikibazo cy'impano y'ikibazo cyo kiri clear nta muntu kuri isi ya nyagasani urekarama impano n'abariya babitanga mu bukwe no mu ntuza no mu konseri nta muntu urekarama impano urategereza nyirayo akayiguha wowe kwemera akayiguha byagera n'igihe ubona bitinze ukazajya gutebutsa ukamutura inzoga bikagira gute ngira ngo ari mu muco nyarwanda ari no mu mategeko nta hantu na hamwe umuntu ashobora kujya kurekarama impano ngo wanyemere iki ngiki none ntibakimpaye ariko niba atarirwa no kuri reputation yabo turamenya yuko nyine hari aho bahagaze mu ntuza mbya ku giti cyane ndamenya yuko hari aho bahagaze mu ruhande rwo kuba SWAT ibyo yago yavuze ari byo bityo bakaba batinya kujya mu rukiko kugira ngo atabiprove bagatsindwa cyangwa ari isiri bari barimo nyine ryo kuririra kuri isaga nabyo bigabanya credibility yabo niba batanga serivisi nziza kubera iki badashaka guharanira gukliaringa reputation yabo murakoze none se habame ubundi niki ba provinga ko babivuze ntabwo ari habame cikavuke ni haba babye sorry usoke imire wa WhatsApp yawe niki ba provinga ko babivuze twese twumva ko bahagurutse bo ahubwo ari muri no kwirengagiza we ahaguruka yaravuze ngo ejo mu gitondo sinzi ejo mu gitondo muri marishari cyo bivuga yaravuze ngo ejo mu gitondo yago azaze tumwandike ikibanza mu mujyi wa Kigali ubwo igitaramo cyabaye muri weekend yende ejo mu gitondo hatabaye kuwa mbere yashaka kuvuga se cyumweru gitaha yashaka kuvuga umwaka utaha yashaka kuvuga hari ibintu twebwe dukora bikazamo amarangamutima yese ntabwo ntiwajyana umuntu mu rubanza usibye ko nabyo mbicadikanya hose n'umunyamategeko ariko ikintu umuntu yavugiye mu ruhame ngo wibihuza no guha inka no kugira gute umuntu yabivugiye mu ruhame kandi mwibuke ko
hari akantu muri kwirengagizaho yari n'umuterankunga yanabivuze mu kiganiro avuga ngo twamuhaye n'amafaranga niba kubara yari umuterankunga we ku cyo kibanza nacyo atacyongeye muri kontara ngo avuga ati tuzaguha amafaranga yenda gukodesha ibyuma twongereho n'ikibanza ikibanza bikaba ngombwa ko ahaguruka mu bantu akabivuga akavuga ngo ejo mu gitondo none mukavuga muti yago ubuhashize ameza ngaya sinibuka abiri cyangwa atatu ubu yago koko kwihangana kuvejo mu gitondo hacyagiye kugeza uyu munsi wowe haba babye nubwo nta rubanza rurimo kw'ibintu byajyaga no mu miryango umuntu akakwizeza ikintu ukamuteza imiryango ku imiryango dusigaranye ari twebwe dukorera hano tutazicara mu mvuga ngo tuganire kuki twumva ko yago twabyitiranye no gutwika yes wageza kuvuga koko yagwagira udusaga ariko yatsana gasaga akaza atubwira ati hari umuntu wanyemereye ikibanza tutarabyiyumviye twari kubivuga iyo azana saga itaje mu yandi makuru tuzi tutari butangire hano twari kubyemera yaza tutaramubonye bugesera avuga ibibanza bya miliyoni ngo ebyiri n'ebyiri na magana inani twari kubyemera yaza tutaramubonye ejo bundi ajya gutaha inzu yubakiye umubyeyi ajya kuyifotoreza hatari nawe wayubatse yarubatswe na Sabe ibyo twari kubyemera niba ibintu tutabizi tujye tubigendamo gahoro ejo bundi aparika jipe ye akifotoreza ku nzu yubatswe na Sabe ibyo bintu twe tuba tubibona tukabyihorera haba babye uravuga nde uyu mugabo muturi kuvuga uyu bamufata amashusho akuramo inkweto isize neza ari mu byaro hari ibyondo bakamufata amashusho ishusho ikarangirira ikirenge cye kirangiye aho bari kwiyakira n'umukecuru bamwubakiye inzu nta n'ijambo bamuhaye nta n'ikintu yavuze duheruka ashinguri ikirenge mu ijipe y'umukara ni costume y'umweru cyangwa ya beige birangiriraho ngo ni real estate bro mujye mureka business twese turazizi turazikora tuzi n'inzara iri mu Rwanda tuzi nuko cita impamvu ashobora kumuvugira atazi n'uwo ari we ibyo ni ibintu bizwi ariko reka tujye tuba twe kuvuga ngo yagotura muzi ngo n'ubundi namarira uziko hari abantu bashobora kuzica umuntu bavuga ngo n'ubundi ararira umwana murizi nta kurwa urutozi n'ubundi ziramurya akarinda anogoka no wowe kuri Oswald muranyumva Oswald ndebere uyu hababye umva Godfather wi ntabwo naturusha message naguhaye uyivuye ariko ntuvuge iyo yavuye sinzi niba wayumvishe ndaje mukanya mu mperusha ndi hafi yanyu kugira ngo mbatege amatwi ariko I'm not allowed to open my mouth okay ababye Sandra reka nkubwire subira inyuma mbere y'uko igitaramo kiba abantu muri ya company bicaranye na yago muri press conference nyiri company ndahareba nyiri company ubwo yaravuze ngo yago yashimiye nyiri company ko yamuteye inkunga nyiri company aje avuga ngo yago niyitwara neza mu gitaramo ngo igitaramo kikagenda neza turamuha gift siyo deklarasiyo yakoze narabyumvise komeze uyu murambwira ko biriya bintu batari basanzwe babiziranyeho ko ari deal bari bukinire kuri stage icyakabiri none se ubagiye kubaza body ye gute nonaha body bagiye kwibaza iki nyine se arayibaza iki iriya ni deal basubira tuve kuri iyo body ikintu kimwe sibyo manzure whatsapp yawe ariko singomba ko ntabwo nemere kubishyira hanze manza wumve whatsapp yego aha ngaha nje niyo mpamvu naje gukora iyi space ndashaka kugira ngo muri uwo mwanda wabo bakina muri ubwo bugoryi bwo kwamaza bazanamo amasaga urumva bakuremo ikigo cyitwa KTN Rwanda ugerageze kubyumva mbabarira wumve iyo audio nguhaye razi mu gihe akiri kuyumva umwanya n'uwawe okay thank you kumi jambo ariko ibintu bavuze bitumye mbihindura icyo naringe kuvuga avuze ko iriya Marshall yari yabwiye yago muri press conference ko bamusupportinze njyewe narinje njye kuvuga ati yago afite rezo yo kwishyuza why gukora igitaramo ni ibintu bihenda
aba yatanzemo amafaranga yakoze lot of work na energy nibiki noneho kugira ngo umuntu aze kuri stage aze kugufatiraho audience yawe nta kintu yakumariye nta kintu wenda mwavuganye ngo abanza kwishyure akaza gutanga false information yuko azagufasha ari kugira ngo yigaragaze on your stage njyewe yagwa bafite rezo no kumurega namurega no kubisaba igihe cyose ashobora kubisaba yabisaba ariko kwa ko uyu ntu avuze ko bari barafitanye niba ntakumvije neza wi lot of work and lot of work a lot of work yes a lot of work a lot of work man in English my friend a lot of work man a lot of work it's a lot of work so a lot of work urumva so bitwara energy bitwara amafaranga bitwara stress ko ibiryo bitaramo ndabikora bizi so nta kuntu umuntu ashobora kuza from nowhere ngo aze kugu profitera your audience yawe aze gupromoting ikintu cye ntacyo mwavuganye ntacyo ari bugushye niba bivuze imbere y'abantu rero nagitange no matter what when nibu umuntu abaje kugiye kinya tegereje yakagombye kumwishyura naho umuntu uvuze ngo ataje kumureza uyu nguyu uyu marishari yes yakagombye kumwishyura Nime nuko yungu yaravuze ngo bazarege yago reka ngo subize nuko yaravuze ngo bazarege yago ngo yango ninge wakagombye kurega abo escrow that's what I'm trying to say here niba mwumva aho nshaka kujya right so niba rera ari abo escrow ntibakaje baza ku stage z'abantu baze guprofita ariko niba barimo gukina na game zabo that way we don't know reka nkubwire ikintu reka nze nkoroherezera zi wi nge ukundi kubona bino bintu mhm yabacita yaba yago ni company bavuga ko yibye n'aba diaspora kenshi cyane agakino barimo ni ibintu bakinye which is so dumb and stupid sorry anyway they can play whatever they want kimye yago batamubwiye ko ari imikino that's the problem I guess think so yes no reka mbabwire ajya ku kibuga cy'indege yakora ikiganiro na Chita akamubwira ko nyine biramwabo cyangwa ikiganiro nabakiniye uyu munsi agahamagara yago akamubwira ko agiye kuva Dubai akazi yana akabishyana bakabivana mu nuko yago yashyizemo diaspora yes hari kintu mutari kumva yago yazanye mu diaspora avuga ko agiye kumena umuciri w'uriya mugabo yesterday umunsi umushize uyu mugabo ageze ku kibuga cy'indege yahamagaye I mean yakoranye ikiganiro na Chita urimo kunyumva mu kiganiro bakoranye na Chita cyari cyo gukasa yago mu byumvi bagaragaza imyitwarire ya yago mibi n'indero nkeya n'ibyo yakoze bidafite umuco nyarwanda yego bishobora no kumusunikira kutabona ibihembo yari yemerewe cyangwa iyo mpano nkuko twumvise kera kiganiro ku kibuga cy'indege uyu munsi uriya mugabo ageze Dubai yahamagaye yago kuri telefone urukumva ati muvandimwe ugomba kumbabarira ningera i Kigali kibanza tuzahita tukiguhereza abakuri sizi murikumva ibyo bintu ibi bintu nkavuga nti ayo macuho yabo nubwo ayo manyanga yabo babikure bavanyemo izina rya kampani Chita yakuruye akazana muri zisaga ari kuremo iyi kampani tuzi imikorere yayo kuva imyaka na yindi imyaka 10 na irangiye bakora KTN Rwanda ntabwo ntekereza ko hari ahantu na hamwe irisanga mu kibazo bakora kinyamwuga bakora ibintu byo biri professional ariyo mpamvu ngiye ndi naha ngaha bakora izo saga yaba yago bari kumurenganya yago afite umunwa wivugira yago azivugira azana bishyira ku murongo ngira ngo yatangiye no kwivugira ntabwo ategereje bya bindi yaravuze ati mwa bantu mwe bite byanyu n'amabimukora murashaka ko nkuru ibyo mukorera aba diaspora nenda cyacyese ariko kugubizanye murashaka ko nkuru ibyo mukorera aba diaspora yagoshoboye kwivugira ariko ibi bintu byo kuzanamo ikigo gisanzwe gikora ni bakuremo kino kigo cya KTN bafite imikorere yabo bano bantu bafite uburyo bakora kinyamwuga birababaje kubona ushobora ntabwo ntuzabivuze neza Oswakim ariko mukanyambaza mbahereze ijambo nabo birababaje kubona bashobora kuzanamo saga bakazizanamo kino kigo cy'ubukombe gifite uburyo gikora bwa kinyamwuga sorazi iyo bashobora kubarengana umwana murizi ntabwo akizwa urutozi yago tumuzi nkuko biragoye cyane kugira ngo twumve ko yago arengana aya masaha bitewe n'ukuntu yago tuzi na warakasa mutwe ariko ikigaragara yago hano
bashoka baramukoresheje ariko niba mwumvise interview y'umugabo neza nongeranye bakize bagato yamwumve yababajwe nuko mumubarire mu mpamvu adashobora guhereza ku kibanza cye ngo izina ngo barisomye nabi ngo bari gupresenta ngo abagiye gutanga ikibanza ngo basomye izina ryabo nabi nuko vanga uyu mugabo uyu mu diaspora uyu nguyu uyu mugabo niba ari Marshall bo ikintu cyamubabaje kurusha ibindi gituma nicyo kibanza kidashobora kuboneka mu kiganiro nagiranye na Cita nuko bavuze izina rye nabi muze kubyumva neza bavuze bameshoni izina rya company nabi mbere yo kuvuga KTN Rwanda ngo banasomye iyo zina nabi ngo bivuze ku gitaramo cyateguwe nabi ariko tuje kumva ko yari atizona condition ko yagwe igitaramo nikigenda neza bari umugenera impano impamvu idasohoka igitaramo ntabwo cyagenze neza mugerageze mu byumve none se bro ko yavuze yatanze ikibanza bamaze kumuvuga nabi ko bari bamuvuze nabi ikibanza gitangiraga iki reka tuhumve nahangaha yavuga ati mwamvuze nabi mureke mwumve iyo mpamvu ari mpamvu ushaka kuvuga ngo ibi bintu by'ubuwerewere babikuremo birababaje bamuvuze nabi yarangije gutanga se babarira wumve ariko hano nabo babizirikana ko amafaranga yohekereza ko atishyuzwa umuco wo gushima no kwihangana bikuranga bigomba kuranga umuntu ariko nta gikuba cyacitse kandi nawe ubwiwe nyiri kubivuga yagombye kurangwa n'indangagaciro za Kinyarwanda akagira umuco wo kwihangana no gushima kuko yari nabonye ko ari trend ngo umuco wo gushima abgara bazi serivisi dutanga azica mu uko byagenze kuko kampani iri kuvugwa ariko iri kuvugwa nabi ntabwo iri kuvugwa mu buryo buri positive gusiga icyasha kampani nibaza ko ari ibintu bigoye umuntu wabikoze ntabwo ari ku rwego rwo gusiga icyasha kampani nanabwira ko ababashije kubibona mu buryo butari bwiza basanzwe bazi serivisi dutanga azica mu aho ushaka ntabwo ari aha izina rya kampani karimo ikintu cyarya navuze dufite inama n'aba investors kosore nayo gubwe turaganira tumubwira aha ano cyangwa mu rero twabasabye kuba twaganira tukabereka amakosa y'ibyabaye babi aha no cyangwa kosora bakoresha nano ni determe aha no cyangwa ariko mu byukuri hahamagawe company yindi itandukanye no mu kujya gukosora bakoresha nano ni determe idasobanura Marshall Real Estate bakoresha ngo Marshall Estate n'amakosa menshi ayo makosa niyo yagoye azizi Marshall and Marshall what seriously what the difference ngo ikosa ryabayeho nuko bakoresheje Marshall mbere yo gukoresha Marshall bivuze ngo aba bantu iki kibanza kugitanga byari mu rwego rwa publicite kubakorera publicite bakavuga izina ryayo imbere y'abariya bantu barangiza bagaheza ya gukibanza yago abakozi be bakoze nabi nyirubwite nyiri gutanga ikibanza nibyo ari kwivugira bakoze nabi ntibakoze ubwo bagombaga kubikora mwumve ariyo mpamvu ikibanza cyabuze umva company yindi itandukanye no mu kujya gukosora bakoresha nano ni determe idasobanura Marshall Real Estate bakoresha ngo Marshall Estate n'amakosa menshi yabayemo cyo rero twabasabye kuba twaganira tukabereka amakosa y'ibyabaye babikosore nayo gubwe turaganira tumubwira igihe duteganya kumumurikira ikibanza turamumenyesha ariko iyo statement ikomeje gutrendinga hirya hino yaradutunguye kudutungura rero hakabaho kwibaza ngo ese icyo twatanze ni impano umuntu arategereza nta gihe kinini mu byukuri cyari gishize ku buryo utegereje yarambirwa cyane cyo bitewe n'icyo ategereje ni ikibanza ni ibintu biri very expensive so rero ibyo ni bimwe nanone nk'uko navuze dufite inama n'aba investors iyo tuvuze ikibanza mu mujyi wa Kigali ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye ibyo ni imyanzuro ifatwa na board ya company bakamenya ngo ese igikwiye n'iki bitewe n'ibyabaye ubundi umwanzuro ukaboneka izina rya company ntabwo ryasizwe icyasha nkurikije uko byagenze kuko kampani iri kuvugwa ariko iri kuvugwa nabi ntabwo iri kuvugwa mu buryo buri positive gusiga icyasha kampani nibaza ko ari ibintu bigoye mu yandi magambo icyo nshatse kuvuga nimuza kumva murumva hano ibintu byahereye kugira ngo uyu mugabo adahabwe ikibanza yago kubera ko abantu be bavuze kamasho niba ari kamasho kugira ngo bajye ngo Marshall bakavuga amasho ariko kimwe n'icyongereza kimwe n'igifaransa by the way
ni kimwe umukinnyi kubyandika ni kimwe kubivuga ngo bakosore none se bongera bakora ikindi gitaramo barakora ikindi gitaramo bongera basohora album ngo baravuze ngo masho Sunday none se kugo ntago wahageze kuri stage we nigeze ajya kuri stage ugavuga ngo gutanga ikibanza ngo ntabwo ari ibintu byoroshye ngo tugiye kubonana none se wahagaze uvuga ibiki kuzi ku kibanza mu gihe wa Kigali kitoroshye wahagaze uvuga ibiki ubwo nawe yageze hariya baramenya kampani akorera yari avuze bamuhaye umwanya ese avuga uruhe rwimi none se nibaye MC avuga icyongereza Marshall na Masho si kimwe is the same shit sorry ahubwo se yitabye kuri stage agiye guhagararira ihe company n'ibi bari bagize n'abo mureke tugere twumve abandi hari abantu bamaze kumva reka twumve Oswakim hanyuma tugere cyo kwa babyeyi Oswakim si yabonetse aba babyeyi yego nabonetse okay reka dusesengure iriya interview yo ku kibuga cy'indege uyihuze n'ibyo maze kuguha ariko utabibwira abantu yego byonyine gukorera interview ku kibuga cy'indege harimo ubwiyemezi bishobora gutuma abantu banatekereza mumbabarire gukoresha interview ugiye ku rugendo kugira ngo werekane ko ugiye gufata indege ugiye guhura n'abandi bashoramari harimo ubwishongozi ikibazo ni uko aba bantu ntazaba ari bo wendaga bari abantu biyubashye wenda igihe kizagera bakisobanura ugasanga wenda nabasesenguye uko bitari ariko gusesengura ni uko nyine ntabwo gusesengura iteka n'igihe cyose ari facts uvuga uko ubitekereza uko inyura ubwenge birimo kubikwereka kiriya ni ikintu cyo kwerekana twebwe turakaze abashoramari abo dusangiye imigabane ni abanyamahanga i Dubai ntabwo tumeze nka ziriya nyamukondogoro zindi nyine zo bari kuvuga ngo zindi sibyo icya kabiri uko ari kuvuga ngo bamuvuze nabi muri kubisesengura ntimubyuzuze ntabwo ari ikibazo cya Marshall cyangwa cya Masho ahubwo nuko bibagiwemo ijambo Rio aravuga ngo bavuze Masho Estate aho kuvuga Masho Rio Estate iyo Rio niyo yimishije yago ikibanza kuba barayivanyemo hanyuma ikindi avuga yuko bahamagaye abandi bantu kugira ngo bahamagare mu by'ukuri si impano hari banza cyari impanguhe muradukorera mentions mu gitaramo muzikore neza nimuzikora neza tuzabaha yago tuzamuha ikibanza akongera kuvuga ko bihenze kuki yeme gutanga impano ihenze akongera akavuga ko ubwo ni nk'icya gatanu atari ufata icyemezo gifatwa na board ururimi rw'umuyobozi nkuriya cyangwa umushoramari nkuriya rushobora gutuma abantu batamwizera rushobora gutuma bamukuraho icyizere hakwiyongeraho ibyo yago avuga byo guhemukira abanyarwanda batuye mu mahanga ukahita ushobora kuvuga ko atabeshya mw'abantu umwe iyi mihanda ntabwo ari ukuyisukira igihe uzi ko utateguye uko communication yawe izagenda utarekoreye igenabikorwa icecekere ubanze ukire ibintu ku murongo naho ubundi bashoboraga kuza bagashora imari bakagenda gahoro gahoro kugeza izina ryabo ryubatse bakora neza naho niba ari abantu baje gukora nka ba Tom Transfer nk'abantu umwe ni ukwigengesera reka ngarukiriza aha ngaho ngaho uyu mugabo mu bisobanuro bye iyi ni impano uko mbyumvise ikiganiro yagiranye n'uriya munyamakuru ntabwo ari impano uko ari kubyumvikanisha si impano ariko akongera akavuga ko ari impano ngo barategereza ariko nyamara se impano isaba ibigombero icyo bita conditions isaba ibigombero ni conditional ntabwo badukoreye neza mentions ntibatuvuze neza uko twitwa n'iki ikindi kandi batwitiranije n'abandi so ni ukuvuga ngo iyo yagwa adasakuza ku mbuga nkoranyambaga cyangwa mu bitangazamakuru ibyo bamwemere yari buzakura ya maso hanyuma uko bavuga kubikosora yagwa azakora ikindi gitaramo bizagenda bite iyo ni blague ntekereza yuko yago nawe natagaragaza ko ari ibyo bumvikanye impano ntabwo yishyuzwa ku ngufu gutya niba ari impano atari ibintu bari bumvikanye bya wini azaceceke nta kundi ntabwo ariko bigenda Oswakim ndakubwira ko itegeko ingingo ya 36
irasobanura neza inyigo 36 irasobanura neza iby'impano ibi ngibi muri itegeko iyo bavuga impano n'amazungura n'ibiki se umubyeyi ko ricara n'abana be reka twifashishe umunye amategeko babyeyi n'abana nabo sura no umubyeyi reka twifashishe umunye amategeko aba babyeyi ijambo n'iryo aba babyeyi tugaje kuri yangirwa ntabwo muri buze kunshika icyo nshaka ni tugera kuri KTN Rwanda niyo mpamvu niyo niyo yatumye nzaha niyo nshaka kugira ngo uve muri uyu mwanda aba babyeyi ijambo n'iryo uze no gutubwira kuri iyo ngingo nagira ngo ane ibi bintu byabo basore ndibimo bizageraho binaturambire reka mbabwire kimwe mu bintu bigaragara cyo ni kimwe hagati y'iriya kampani numva noneho ntashaka no kuyimensho ninga hagati y'iriya kampani na boss wayo na yago izina ryayo tuye tuvuga ibugesera ujivuga ibugesera ndetse ubugi ibugesera cyangwa n'iribazo n'abadiaspora Agati na kampani y'Ubugesera na Yago. Na KTN. Ndabyita kampani y'Ubugesera. KTN yavuga kuko yabaye victime kandi ikora neza. Oya turanayizwe KTN rgaye. Iriya kampani y'Ubugesera na Yago bajya gukora igitaramo bamuhaye 1M. Icyo ndimo gusoma muri iyi map. Bamuhaye 1M y'amafaranga. Kugira ngo bagire access kuri public ya Yago. Ariko banumvikana yuko buriya bumvikanye yuko bazamuha n'ikibanza donc faisait partie ya contract ariko kibanza kikaba ari donation igomba kubuminga nuza kuzamura nuza visibility iri ya company y'Ubugesera icyabaye birashoboka yuko yagwa ahubwo yabijeje ibitangaza yuko igitaramo cye kizaba ari cyahatari kizabuma publika ye izazamura reputation cyangwa se visibility iyo nuza iyo ari publika ihagije izazamura visibility y'iriya company hanyuma nyuma y'igitaramo bakategereza umusaruro engagement y'abo bantu bari mu gitaramo bakayibura kuko tuvugisha ukuri sinjya mu bitaramo ariko bijya bimbaho nkareba video z'abantu bagiye mu bitaramo bariya abantu bagiye mu bitaramo ntago ndibuze kubapfobya ariko murabaza bagiyemo nabigaragajemo cyane mu gitaramo cya Yago kuko tuzi uko byagenze baninjira n'agatente bikagenda kwa kundi bamwe ntibabashe no kwinjira abandi bakajya binjira bongera basohoka tuza barwaniyemo hagati y'abahanzi n'aba DJ n'iki byose bariya abantu ni bangahe bafite ubushobozi bwo kwigondera ikibanza icyanyacyo purchasing power donc Yago yabamamaje kuri public itari ya nyayo icyo bari basigaje rero ni ukuvuga ngo muri communication bibaho gutemuza ukavuga ati okay the plan didn't work reka dutemuze turebe ko hari ikindi cyavamo aba bantu iki kintu ikasaga bayumvikanye Godfather nkurikije ibyo maze kumva na muhariya mu gikari abo bantu isaga bayumvikanye yuko bagiye kuyiha uburemere kugeza igihe buri munyarwanda wese amenye masho estate cyangwa amenye iriya kampani y'Ubugesera icyo nicyo kintu cya kabiri kubera yuko public bari biteze ko inuza clientele bari biteze ko igitaramo kiri bubahe siyo cyabahaye ashobora kuba yaberetse imibare yo kuri YouTube y'abadiaspora bakurikira ntuza akavuga ati abangaba ni abantu banjye bafite n'amafaranga dore barananyoherereza donc mbafite neza nimvuga barumva nimumpa ikibanza biraza gucamo iyo declaration niba barabayoboka bakaba barasanze bitavuye bo bakaba bagomba gukora a backup plan iyi rero ikaba ariyo backup plan ko ntago ushobora kumbwira yuko aba bantu ibimenyetso bindi biri bitari navuga ngo iki bitari tangible ariko ushyize mu nyirabwenge bishobora gutuma ukeka ko ari plan ya backup plan byose biruzuye muri intuza yawe noneho rero sasereka tuvuga kuri iki kintu cy'impano impano ubusanzwe pledge aho iba hose niyo yaba ari perezida wemeye umuhanda cyangwa wemeye amatungo nta muntu ureklama urategereza akayiguha cyangwa se ukajya wibutsa gahoro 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 kugeza igihe bayiguhereye that's one impamvu yagoye arimo kugira nuko bya byose nkeka ko afite
afite abaloya azi bajya bamuburanira nk'ibyo ngibyo azi azaho uburenganzira bwe bugarukira ntibatanabuzi nabyo nta sina navuga ngo kese yajya gukonsulta ariko noneho impano iyo wayitanze hari ibintu byinshi bishobora gutuma wisubira including kuba uwo wayihaye Godfather uze kureba inbox akantu ingingo nakohereje including kuba uwo wayihaye atitwa atakwitwayeho neza ushobora kwisubira kimwe nuko ushobora kwisubira mu gihe utarayimuha itaramugera mu ntoki kimwe nuko ushobora gusubira inyuma ukamunyaga icyo ngicyo amategeko nabigenda neza yuko uyimunyagana n'ibyo iyo mpano yabyaye byose uretse ibyaba byaragiye mu maboko y'abandi bishatse kuvuga ko rero mu by'ukuri mu mategeko nta kintu na kimwe yago yakabaye ari krama uretse gutuza kereka niba afite kontra ihisha ahantu ivuga yuko ikibanza cyari kiri muri strategy ya marketing yabo ikindi nagira ngo nisabira abantu n'impamo y'Imana ibi bintu biraza kutugarika kugenda ugakorera buri hari ikintu mu myaka amaze nkorana na Oswa Kim hari ikintu namwubahiye cyane mbere yuko akorera marketing ikintu arabanza akajya kugutaho ndakubeshye Oswa arabanza akajya kugutaho akareba niba izo serivisi agiye kwamamaza arizo zanyazo kuko nza ahantu nkangahe twajyanye ugiye kureba niba izo serivisi zikora kubera yuko iyo wamamaje ikintu ejo abantu bakabona n'ubwescro ukamamaza icya kabiri ejo bundi abantu bakabona n'ubwescro ukamamaza icya gatatu ejo bundi bakabona n'ubwescro ubutaha uramamaza ntibicemo nagira ngo muribuka umuntu watuzaniye uri kuvuga cita none se ntabwo ari watuzaniye Tom Transfer ibyo azana byose nta na kimwe gitinda hanyuma aba bavuzi ba gakondo bo ntiyabakozeho ntawe atazamamaza ahubwo hanyuma iki kije kindi cyo kiraza kugenda gute rero abayagwa ari akantu gatoya mu bibazo ino mashwa niba ari mashwa ifite ni akantu gato nubwo mwanze kuvuga izina ryayo ngo bayivuze nabi ni gato cyane mu bibazo ifite abantu bacuruza serivisi za marketing babe careful ntibahumwe amafaranga ninuza next time ngira ngo sinzi niba hari umuntu ushobora kubona interview ya Dr. Murangira mu minsi yashize avuga ati kandi guys umunsi umwe tuzabatwara nk'abafatanya cyaha muri ibi byaha by'ubwescro ko mwamamaza abescro bugacya bamara gutwara imitungo y'abantu ayanyu mwayegukanye bagasigara barira ubwo rero uwo barazanatwara wagiye Dubai ngo kubaza board sha nagaruka muri amugize amahirwe hubwo Yes, Pascal arakoze ndagira ngo mbahe ubuhamya mu munota umwe n'igice twamamazaga ikintu cyitwa niba ari kunga therapy noneho nkumva ko kunga ni ibintu bikoreka bishoboka nabanje kubumva bwa mbere kuri Radio Rwanda mu kiganiro cya kwizigira bakoreraga hafi yaho Radio Tibitan ikorera hariya ku karere ka Gasabo niho umugabo wayoboraga aramamagara ashaka ikiganiro cy'ubuntu ngo asobanure ibyo bintu byakunga ndavuga ibyo bintu nabonye mu byamamaza kuva mu byamamaza nta kiganiro cy'ubuntu naguha nyuma aravuga ati reka dukorane noneho akajya yishyura turabamamaza bamaze kuryoherwa n'amafaranga y'abantu batangira kuzanamo ko bavura autisme ndasoma nsanga autisme ntigivurwa abantu b'abahanga bakanyarikira batosobanura mu biki kugira ngo ijambo abantu bavuga ko bavura autisme kandi bidashoboka noneho bajya baza mu kiganiro nkababwira ni uyu munsi mwavuga ibindi mukora ariko ibya autisme ntibizemo yacikwa akabivuga nkamurahiza umukobwa witwa Peace kuko boss wa genuine kunga therapy yageze aho gutegetsa arabwiyambura abantu arabonaga ibintu bigiye kutaba byiza abuha umukobwa bwose utazi n'ibyuvuzi ibyo ari byo n'amasaje ashobora kuba atanayishobora ngo abe ari uyobora genuine kunga therapy Peace twaramurahije muri studio turamuhagurutsa abantu babibona uko kwezi niko kwabaye kwa nyuma hanyuma genuine kunga therapy iri muri bya bigo minisante yafunze by'abantu bavugaga yuko bavura ubundi ibintu by'ubuvuzi ntago byamamaza ibyo Pascal rero yavugaga byo kujya gusuzuma niba abantu batarabateka mutwe nibyo koko ndabikora abandi bantu namaganye nkababazwa nuko igitangazamakuru nkoraho cyabahaga umwanya ni abantu bamamazaga ko bavura ngo bavura inyatsi bongera uburebure n'ubugari bw'igitsina nkavuga ni radiyo yacu ntabwo ikwiye guha umwanya abo bantu baba bari kubeshya
bafatira abana ahababaye. Iyi kampani rero ituraje hano ijoro nkurikije uburyo irimo kwigaragazamo buvudutse cyane, ibihembo irimo gutanga, ibibanza ngo cya miliyoni ebyiri sinzi niba bikibaho mu abantu nka hafi ya Kigali, byanteye impungenge no kwimana ya n'abakene irimo kubakira ngo aha kenera ifotoza n'ukuhifotoreza nta mukene yubakiye. Uribuka abantu STT yubakiye n'amahene yatanze ntabwo ndi kubyibuka Pasika barahari, uzarebe mu mashive y'amavideo hari abantu STT yahaye amahene mu giturage before yuko donc ari STT ya mbere yo kwibranisha. STT Godfather iyi ngiyi yariye abantu amafaranga cyane cyane ababarimu yakoraga mu buryo bwa pyramids. So abanyamakuru bagenzi bacu ngenda bagira inama ndabasaba, wenda harimo bamwe banabikora nkana bakifatanya n'abantu bari kwamamaza ibintu byiba abaturage. Ntabwo ndi kuvuga ko iyi kampani turi kuvuga yiba abaturage kuko nta gihamya ngifitiye, urumva, ariko iyo birimo ingufu nyinshi nyinshi cyane no kwizeza abantu ubundi ubona bitangaza bisaba gushishoza. Njye rero nasaba iyi kampani ituraje ijoro kwitonda ikagendesha gake gake, amafaranga akazagenda yunguka gake gake, naho ubundi iratuma abantu bayigirira impungenge. Patrick brother wazamutse kumwanya.